hano dutangire bari gukwereka iki gihugu bakita ubundi ngo ni igihugu cya Nigeria. Igihugu cya Nigeria ni igihugu hari ibyo gifite mu butaka, hari ibyo gifite byakagombye gutuma ari igihugu gikize cyane, ariko ntabwo kibarwa mu bihugu bikize cyane, ni igihugu gikennye niko turi buze kubivuga. Gusa nanone mu mwaka w'1998 icyo gihugu cya Nigeria none urumva urwego ukuntu bagifataga cyari igihugu gikennye ariko gituwe n'abantu benshi. Mu mwaka w'1998 hari umuntu baje gufatira muri iki gihugu gikennye cya Nigeria afite ibikapu 38 amafarisi manini cyane, bamufatira ku kibuga cy'indege afite ibyo bikapu byuzuye amadolari y'inote z'ijana gusa. Uwo muntu nta wundi ni umugore cyangwa se umukobwa bitaga ngo ni Mariam Abacha, bamufatanye ibikapu 38 binini cyane y'amafarisi manini. Ayo mafarisi yose yuzuye inote z'ijana, inote z'ijana buriya niyo note nini n'ubundi bo mu madolari. Uyu mugore Mariam Abacha ku kibuga cy'indege rero kugira ngo araburize byagenze gute, bagiye kubona bona hari umugore umukobwa mwiza uri kubira ibyuya ureba guswa icyo baguswa hirya no hino umeze nk'ufite ubwoba ariko uri kujya ugerageza kuba yakwigira nk'aho nta bwoba afite, urabizi nyine ufite ubwoba ariko uri kugerageza kubuhisha. Uyu mugore yageze ku kibuga cy'indege afite amavarisi 38. Uyu mugore yari afite ubwoba yumva ko abantu bose bari kumureba cyangwa se bari buze kumumenya, ariko ashobora no kuba yari ari gutuma utwo ari kwa kundi w'upanika nta n'umuntu kwitayeho, kandi umuntu wari wese yagira ubwoba. Ku kibuga cy'indege hari amafaranga ubundi batagomba kuharenga, buranyeka ko ku kibuga cy'indege ufite amafaranga arenze $10,000 by'idolari ubundi ngo hari uko urubanza ukayadekarara mbere ukabivuga, bikaba ari ibintu bizwi ari n'ibipapuro bigaragaza. Ibaze no kuba ufite amafarisi 38 by'ivarisi binini bituma imwe mwitaga nk'ingurube byuzuye amadolari, nawe wakira ubwo buri ku kibuga cy'indege. Ikindi kintu cyabaye kuri uyu mugore Mariam Abacha kuri icyo kibuga cy'indege yari yambaye nk'abasilamu, kumwe bambara batwikiriye amaso ndetse kwa kundi nyine bambara byabyenda ku buryo umuntu atakureba ngo apfe kumenya uwo uriwe, yari yahishe isura. Impamvu nanone uyu mugore Mariam Abacha yari yahishe isura ni ukubera ko yari icyamamare muri Nigeria, niyo mpamvu yari ari guhisha isura kugira ngo abantu bataza kumumenya. Gusa nanone kuba navuga ngo uyu mugore Mariam Abacha yari icyamamare muri Nigeria naba ameze nk'usuzuguye cyangwa se naba nkoresheje ijambo ryoroshye cyane, kuko uyu mugore cyangwa se uyu mukobwa Mariam Abacha nta muntu n'umwe utari umuzi muri Nigeria. Impamvu uno mugore Mariam Abacha afite ubwoba k'abantu bose bari buze kumumenya akagerageza no guhisha isura ni uko yari umugore wa Generali Sani Abacha. Generali Sani Abacha akaba ari generali w'igihugu cya Nigeria, ariko waje no gutera kudeta akaba perezida w'igihugu cya Nigeria. Bivuze ngo uyu mugore Mariam Abacha umugabo yari ayoboye Nigeria, yarahoze ari generali wa Nigeria, yarateye kudeta nta muntu nyine ubutazi umugore wa perezida, ngira ngo byo ni ibintu byumvikana. Ndetse uyu mugabo bita ngo ni uyu mugabo uyu generali Abacha Sani Abacha akaba ari nawe muyobozi buriya wabayeho umunyagitugu cyane muri iyo bavuze umunyagitugu wabayeho cyane muri Nigeria, niwe mugabo uza bwa mbere. Uyu mugabo mu mwaka w'1993 Sani Abacha yari generali aza gutera kudeta ahita aba perezida w'igihugu. Ndetse uno mugabo Sani Abacha ngo mu gihe yari ayoboye Nigeria bivugwa ko ngo yayoboye Nigeria imyaka itanu guhera 93 kugeza 98, muri iyo myaka itanu yayoboye Nigeria ngo Nigeria yaranzwemo igitugu gihambaye cyane, nta muntu wari ufite kuba yavuga ibyo yiboneye mu gihugu. Iyo washoboraga kuba wakritika ubutegetsi bwe, wavuga ku buyobozi bwe, wavuga ibitagenda neza ku buyobozi bwe, ngo waburirwa kirengera mu buryo butangaje. Umva uyu mugabo yari umunyagitugu pe, isi yose bimwibukiraho. Ariko nubwo avuga ngo yari umunyagitugu, ibyo ni ibintu bisanzwe hirya no hino barabivuga ngo umunyagitugu, umunyagitugu. Ariko uyu muperezida wayoboye Nigeria Sani Abacha, hari ikindi kintu n'uyu munsi isi ya none iyo yumvishe izina rye batajya bibagirwa, ahubwo baceceka bakavuga ati uyu mugabo ntabwo yari asanzwe. Ni nacyo tugiye kureba. Uyu mugabo Sani Abacha bivugwa ko ngo mu myaka itanu yayoboye igihugu cya Nigeria, urumva turi 93 kugeza 98, igihugu cya Nigeria yari perezida wacyo yabashije kunyereza umutungo cyangwa se kuciba amafaranga agera kuri $4,500,000 azikuye mu bahinzi b'ikawa zibibye. Uyu ni umugabo wayoboye igihugu cya Nigeria ku buryo yatangaga itegeko ngo mwohereze nk'amakamyo 10 apakiye amafaranga y'amadolari, ayo mafaranga agaturuka aturutse akaza akarinda agera mu rugo iwe nta muntu ubashije ikibazo na kimwe. Gusa nanone ikibazo gihari ni kimwe, kwiba amafaranga buriya ni ibintu byoroshye pe, uri umuyobozi cyangwa urundi uwo ari wese, kwiba amafaranga menshi angana gutyo yuzuye amakamyo ni ikintu cyoroshye. Gusa buriya ikintu kigoye cyane kinagora abantu bamaze kwiba amafaranga ni ukumenya aho uyahisha. Buriya amafaranga ni nk'umurambo, ni ibintu bibiri bigora kugira ngo upfe kuba wabona ahantu bihisha. Buriya umuntu wabimenya neza apfiriye nko mu nzu yawe cyangwa uhita ubona inzibaye akadomo ukavuga ati ndamuhisha hehe. Amafaranga nayo buriya kuyiba menshi cyane ariko uru rwego biroroshye pe, ariko kugira ngo uzabone aho uyahisha cyangwa banki uyabitsamo ngira ngo murabizi kugira ngo ubitse amafaranga bamenye source yayo kuyajustifya n'ibindi nk'ibyo, iyo ugiye kuyabitsa nyine bigera n'ubundi bakagufata.
uyu mugabo yibye amafaranga ngana gutya ariko ikibazo yaje kuhura na cyo president wa Nigeria na hantu ho guhisha amafaranga uyu mugabo ikintu cya mbere yisatangira gukora yisatangira gufata ari amafaranga yari yibye afunguza konti mu Swiss birahara mu banki afite ukuntu atita ku bintu cyangwa se adakurikirana ibintu ku buryo abantu benshi banyereje amafaranga n'abagizi bana bariho kinshi bakunze kubitsa ibyo nabyo turaza kubigeraho uyu mugabo amafaranga yatangiye kubitsa muri banki zo mu Swiss ariko nanone ikibazo cyaje kuba yaje kwitaba imana amafaranga menshi kurusha atarabona uburyo abasha kuyohereza ngo bayabike bega ayo mafaranga yari akiri mu rugo iwe mu mwaka w'1998 hari mu kwezi kwa gatandatu itariki 8 uyu mugabo Sani Abacha cyangwa se president wa Nigeria icyo gihe mu mwaka w'1998 yari ari kumwe n'abakobwa ari kurya ubuzima n'umugabo bivuga ko yari ubuzima pe urumva yari afite amafaranga menshi yarya ku buzima ari president ari kugasanga ari kumwe n'udukobwa twinshi hari gushya banywa amayoga bishimye uyu mugabo muri iryo joro rwe yari kubyinana n'abakobwa bishimye bamusuye bari kurya ubuzima nyine bari kurgira ha abantu bagiye kubona yifashe mu gatuza arangije yikubita hasi abenshi bavuga ko ngo uyu mugabo Sani Abacha ari umutima wa mwishe muri iryo joro ariko abandi benshi bakomeza bavuga muri Nigeria na n'uyu munsi bavuga ko General Sani Abacha yapfuye aroswe wenda n'abamwangaga bamwe muri abo bakobwa wenda bari bamutumweho gusangira no ngo bamwica ayo maninja bikekwa ko yishwe gutyo gusa ibyo urupfu rwe uyu munsi nagari ibyo turi buze kuganiraho gusa ikintu nagira ngo tuganireho ni uko uyu mugabo yari yaribye miliyari zigera kuri 4.5 million gutyo yarapfuye ataramara kubitsa ayo mafaranga cyuzuye mu rugo rwe n'amafaranga menshi cyane miliyari mu madolari yinshi kubaza ikibitse mu rugo iwawe iyo niyo mpamvu rero yaje gutuma twatangiye mbabwira inkuru y'umugore witwa Mariam Abacha akaba yari umugore we ariyo mpamvu bamufatiye ku kibuga cy'indege avuga ati umupfakazi nyine umugabo yaramaze gupfa Mariam Abacha ahita afata ibikapu binini abyuzuza amafaranga aravuga ati reka n'amafaranga nyacikishe nyambutse ikibuga cy'indege nyakure hano amafaranga y'umugabo wanjye yapfuye atabashije kwambutsa ariko urumva ubuyobozi buba bwamaze guhinduka ntabwo ubukira umudamu wa perezida bavuga ati uriya ni madamu wahoze ari perezida icyo gihe ibintu byahindutse ntabwo perezida bakiri ubyibura ngo atange itegeko avuga ati uwo muntu ntihagire umusaka ku kibuga cy'indege uyu mugore yageze ku kibuga cy'indege atwaye amafaranga yuzuye ibikapu 38 by'amadolari uyu mugore ikintu cyaje kuba Mariam Abacha ku kibuga cy'indege barahamufatiye ari amafaranga afatwa na leta ndetse asubizwa mu buyobozi ntabwo yigeze abasha kuyambutsa ikibuga cy'indege hari amafaranga atarenga atagomba kwambuka ikibuga cy'indege ibyo rero nibyo bigiye kutujyana ku kibazo uyu munsi nagira ngo tuganireho uramutse uri kunyumva muri kano kanya ubaye uri umuyobozi w'igihugu runaka cyangwa se uri umuntu uri mu nzego zo hejuru ukiba igihugu cyawe amafaranga ukayanyereza ari menshi wayahisha hehe wayabika hehe kuko buriya amafaranga kuyiba ni kimwe ariko kugira ngo uzamenye aho uyahisha ni ikindi ngira ngo ukibone abantu bavuga ati kuri konti basanze y'amamiliyoni n'amamiliyoni adafite nyira atabasha kuyajustifiye avuge ngo ayo mafaranga aturuka aha n'aha icyo gihe turagufunga kuko waragiye unyereza umutungo cyangwa se waragiye urya amarusuko icyo rero tugiye kurebera hamwe abayobozi benshi bo ku isi ngo bafite ukuntu buriya banyereza amafaranga banayibamo banyereza umutungo w'igihugu ariko se ayo mafaranga bayahisha hehe nimba rero nawe wibazaga ahantu abo bayobozi bashobora kuba bayahisha ndaje turebere hamwe abayobozi iyo bibye amafaranga bayahisha hehe se aho turaza no kugenda turebera hamwe bamwe mu bayobozi bakomeye ku isi harimo n'aba hano hafi bagiye bagerageje urutonde rwabo rwasohotse rugatangazwa ko bari mu bantu bagiye bagereza umutungo w'ibihugu byabo n'ahantu bagenda bahisha ayo mafaranga yabo abo bose nabo ndaza kugenda mbakwereka n'uburyo bakoresha iyo bibye ayo mafaranga kugira ngo bayahishemo icyo ngusaba ni kimwe nk'ibisanzwe kora subscribe tugahe tumaze iminsi tudahari harimo ibibazo by'umwanya ubuzima butari byi kugenda neza ku murongo ariko Imana yongera bikora kugira ngo twongere tugaruke tubaganirize cyangwa se dusangire ibitekerezo nk'uko rabwiye ati hano hacaye inkuru nziza gusa hani ni ibintu byuba kuko byagenda kose nicyo kintu tugamije kora subscribe nongere iki mbatamo buri munsi ubu ni ibiganiro byinshi cyane dukuramo isheka y'iminsi twari tumaze tudahari Ese urashaka gukorera iburayi? Igisubizo nta kindi ni H-World. H-World ni kampani igufasha kubona akazi mu bihugu bitandukanye by'Iburayi, harimo nka Hongiriya, Serbia, Lithuania, Slovakia, Repubulika ya Czech, Croatia, Austria, Poland ndetse n'Ubutaliyani. Tumaze gufasha abarenga 500 tubahuza n'abakoresha bakeneye abakozi bagahabwa akazi. Ku bindi bisobanuro ushobora gusura urubuga rwacu ari rwo www.hworldagents.com cyangwa se ukadusanga aho dukorera. Mu Rwanda dukorera ku Gisimenti, naho i Burundi dukorera Centreville, naho muri Kenya ho dukorera Roysambu i Nairobi. Ushobora kuduhamagara no kuri nimero zikurikira arizo 0782 44 39 13.
ukaba wanaduhamagara kuri 71 74 81 61 cyangwa se ukaduhamagara ku guteranya 254 0742 72 71 10 72. H1 Agents, your bridge to Europe. Muri iyi video tugiye kurebera hamwe amakampani ibihumbi n'ibihumbi akazi ashinzwe nta kindi. Uyu makampani ni amakampani akora mu buryo bw'ibanga rihambaye cyane. Iyo ikintu ashinzwe ni ugucunga, kurinda no guhishira amwe mu mafaranga yanyirijwe n'abayobozi, twabita abarya ruswa, twabita abayobozi babi babanyirije imitungo hirya no hino ndetse n'abandi bantu. Ni ubukungu bukishwa ahantu mu bwihisho cyane, cyangwa se ni nka industry iba ahantu mu bwihisho cyane, irimo abantu babarakari badatinya kuba bakurura imbarutso bagatwara ubuzima bwawe mu rwego rwo kugira ngo bakomeze barinde ibanga ryabo, ari ryo banga ry'ubutunzi babaranyirije mu bihugu bayobora. Reka turebe ukuntu abayobozi bo hirya no hino batari bose, bayobozi bamwe na bamwe babi bibamo amafaranga n'uburyo bayahishamo. Ibi akenshi nibyo bise ngo ni the shadow economy. Ubundi ngo ano mafaranga yagiye guhishwa ahishwa muri mu buryo bugera muri butanu. Buryo butanu ano mafaranga abayobozi bahishamo, reka tube tuburitse ahubwo tubanze tugaruke kuri icyo ngicyo cyitwa ngo ni shadow economy. Ubundi ni ukuvuga ngo iyi ni ibi bita ngo ni shadow economy, usanga ari industry iba ahantu mu bwihisho cyane, irimo abantu bahabwa amakontara, irimo aba agent ndetse irimo n'aba manager bose bashinzwe gukurikirana ibyo amafaranga yabo bayobozi aba yanyerejwe, bo bakorera mu bwihisho buhambaye cyane. Iki cyitwa ngo ni shadow economy gishinzwe ikintu kimwe, intego yabo ni imwe gusa, ni ukugerageza korohereza no gufasha abantu bibye amafaranga, cyangwa se gufasha abantu bafite amafaranga badashobora kuba bajustifia kuba babasha kuyahisha, bega kugira ngo abantu batunge amafaranga yabo nta muntu binjiriye ngo amenye ibyayo mafaranga aho yaturutse. Gusa nanone ngo muri iyi bitwa ngo ni shadow economy ntabwo ari abayobozi gusa bakunze kuyikoresha bahisha amafaranga aba batunze mu buryo butemewe. Oya, nawe ubwawe hari n'abantu usanga bakora ibintu akabona amafaranga mu buryo butemewe, cyane cyane nk'abacuruzi b'ibyabwenge n'abandi, ugasanga amafaranga nyine ntabwo babasha kugaragaza aho bayakuye, nabo bakoresha icyitwa the shadow economy. Ariko ngo abantu bakunze kwiganzamo nanone muri abo bantu bakoresha shadow economy usanga ari abayobozi nk'ubisi, cyangwa se mu yandi magambo abayobozi b'ibihugu, abaminisitiri n'abandi nk'abo. Amakuru agaragaza ko uyu munsi wa none tuvugana iyo shadow economy, iyo aho ngaho uburyo ikoramo, ubu tuvugana ngo ibitse cyangwa se ikavarinze agera muri tiriyari 13, apana billions, trillion zigera muri 13 na miliyoni magana na miliyari 300. Urumva ubukungu bw'isano bugiye buri mu bantu bakenya bagiye bakabuhisha muri ubwo buryo, muri iyo shadow economy, ku buryo umuntu nyine baza kumureba agasanga ari umuyobozi aravuga ati ngiye mpembwa amafaranga ya n'aya make, wareba kuri konti ugasanga koko yakorerwa audit ukabona niyo mafaranga atunze kuri konti ye rwose, ariko mu by'ukuri afite konti n'ibindi buryo abikamo amafaranga ye, ubwo bwitwa ngo ni shadow economy, ariyo bari kukubwira ibitsagira muri tiriyari 11 na miliyari 300 muri kano kanya. Ayo mafaranga iyo bari kuyahisha ni amafaranga yoherezwa akava ahantu hamwe akoherezwa ahandi, gutyo gutyo akava mu gihugu kimwe akoherezwa ahandi, kugeza ageza ahantu nyirayo yumva ko amafaranga yatekanye ntawe uzigera umenya ibyayo. Ndetse ayo ni amafaranga iyo ari nk'umuyobozi wayanyereje akayohereza ahantu, uburyo arindwamo cyangwa se bayabikamo niyo bakora iperereza gute ntabwo bazigera bapfa kumenya ko ayo mafaranga ari ay'umuyobozi runaka cyangwa se umuminisita runaka cyangwa undi muyobozi wa leta runaka. Oya, biba ari ibanga rikomeye. Iyo sisiteme rero ikora gute yo guhisha aya mafaranga? Ese ubundi ni nde uyiyoboye? Ni bande bayiyoboye? Ubundi ni ukuvuga ngo iyi yitwa ngo ni shadow economy iyobowe namwe mu makampani ndetse n'abantu b'inzobere ariko bakorera mu bwihisho. Hari akenshi uzasanga iyobowe n'amakampani, amakampani rero bakunze kwita ngo ni offshore providers cyangwa se nanone offshore service providers, ugasanga abo ngabo nibo bari inyuma yihishwa ry'amafaranga y'abayobozi. Izo ni company zikora muri ubwo buryo. Izo bitero ngo ni offshore providers, arizo company zibasha guhisha amafaranga y'abayobozi. Uburyo zikoramo ni ubuhe? Ni company n'ubundi usanga zikora zifite ama department agiye atandukanye nk'izindi company. Ni ibigo usanga ari byo bintu bakora gusa kugerageza guhisha amafaranga y'abantu bakomakomeye kugira ngo tuzagire ubimenye. Izo kampani uburyo zikoramo ni kampani usanga zifite abavoka, icyo ni icya mbere, urumva ziba ziri ku murongo neza. Izo kampani nanone ugasanga zifite ni kampani zifite abanalisite cyangwa se abasesenguzi bagenzura banisesengura akantu ku kandi kugira ngo bataza kubamo ikosa. Ugasanga ni kampani zifite abasekiriteri abanyamabanga bahoraho, ndetse ugasanga ni kampani zifite
ibiro bya accountability nyine ibyicunga mutungo muri so company. Icyo bakora bo mu yandi magambo izo company cyo zikora no gutuma amafaranga twita ngo ni dirty money, ya mafaranga yabonyeritse mu buryo butemewe, ya mafaranga utajyana muri banki zacu bakubaza ngo aya mafaranga wayakuye hehe, bo bakora uko bashoboye ayo mafaranga nyirayo bakayamuhishira ahantu kure kandi akajya yakoresha nta wundi muntu umenye ko umuntu aya mafaranga yatunze usibye izo company zibifasha zibabafasha mu gutyo. Uburyo rwose ujya kuri konti y'umuntu hano ukabona nta kintu kibereye, hari udufaranga duke ariko afite izindi konti ziri muri ubwo buryo zibitseho amamiliyari n'amamiliyari mu madolari kandi abasha ku accessing akayakoresha icyo ashaka mu buryo bw'ibanga nta muntu wamuza ngo amafaranga nashye. Izi kampani ngo ukuntu zibigenza kenshi zikunze gufasha abo bantu baza bazigana kubitsamo kuba wafungura nk'ibigo, yenda tuvuge bino bigo abantu bashobora kuba batangamo inkunga ano bino bigo byita nk'ibifasha abana abatishoboye abarwaye indwara runaka bakakumera ukamera nk'ari ikigo washinze n'amafaranga ari muri icyo kigo akenshi ari imfashanyo zitangwa n'abantu hirya no hino kugira ngo zifashishe abantu kagira n'abana nk'abakenye ubufasha bikitwa ko ari amafaranga yo gufasha abana ariko mu by'ukuri ari kampani itabaho. Ibyo bakabikora bagerageza guhisha za miliyari na za miliyari babanyirije. Ubundi bano bantu uburyo bakoramo no izo kampani zibasha kubika icyitwa ibanga rikomeye cyane, ndetse ngo icyitwa ibanga nicyo kintu cyonyine kibera muri iyo shadow economy. Gusa nanone ibi byose byarabaga tukabikeka ko biba hirya no hino abantu babikeka babihuhuhisa ko biba, ariko nta muntu urabyemeza neza. Ariko mu mwaka w'ibihumbi 2021 n'ejo bundi mwaka w'ibihumbi 2021 icyo gihe ndumva twari turi muri za corona, nibwo amabanga yaje kumeneka y'uburyo bano bayobozi icyo gihe hanasohotse urutonde rw'abayobozi banyereza imitungo bakoresha ubwo buryo ndi kubabwira. Icyo gihe babyise ngo ni kitwa ngo ni Pandora Papers, nawe ushobora kuza kujya kubireba. Icyo gihe muri mwaka w'ibihumbi 2021 hasohotse kitwa Pandora Papers, ni nk'urutonde rwasohotse rw'abayobozi twubahaga twafatwa nk'abantu barenze ku isi tuzi ngo ni inyangamugayo, ariko aribo bantu ba mbere banyereza imitungo y'igihugu cyabo bakoresheje ubwo buryo nababwiraga. Icyo gihe ku makuru hirya no hino za Al Jazeera mwaka w'ibihumbi 2021 n'ibindi bitangazamakuru bikomeye hirya no hino za CNN n'ahandi, nta kandi makuru ari guca mwaka w'ibihumbi 2021 usibye kuvuga ati Pandora Papers ni urutonde rwasohotse ndetse rwakanze abantu hirya no hino ku isi rukurikije uburyo rwagaragayeho bamwe mu bayobozi, abaperezida, abaminisitiri, abahoze ari abayobozi ibi bihugu runaka, abari mu nzego z'ubuyobozi, harimo na bino bihugu duturanye, ndaza kugenda nkubwira amazina yabo basohotse kuri Pandora Papers. Yield assets, tax avoidance, and in some cases, money laundering. Ibi byose ni amakuru yari guca bavuga bati mu makuru yasohotse icyo gihe yari kuvuga baravugaga ati urutonde rwasohotse harimo abayobozi uburyo banyerezagamo amafaranga, amaruswa bagiye barya bakayabika kure, imisoro bagiye bakwepa, ibintu nk'ibyo cyangwa se uburyo bakoresha bakwepa imisoro no kujyana amafaranga mu buryo butemewe bakura ahantu hamwe bayajyana ahandi. Mu mwe mu bagabo bagaragaye kuri urwo rutonde mu mwaka wa 2021 banyereza imitungo cyangwa se banyereje amafaranga menshi mu gihugu cyabo bayajyana hanze bakayabika muri bwa buryo nyine nababwiraga muri shadow economy. Uwa mbere wagaragayemo yari Perezida Uhuru Kenyatta. Perezida Uhuru Kenyatta ni uwo muri Kenya hano hirya rwose, yagaragaye ku rutonde. Premier Minister wa Czech Republic Andrej Babis nawe yagaragaye kuri urwo rutonde. Finance Minister wa Brazil Paulo Guedes icyo gihe nawe yagaragaye kuri urwo rutonde rw'abahisha amafaranga banyereje muri ubwo buryo. Icyo gihe hagaragaye abayobozi bagera kuri 330 b'ibihugu bigiye bikomeye. Ubwo ndimvuga abayobozi ntumvemo abaperezida gusa, harimo abaperezida, abahoze ari abaperezida, abaminisitiri, abahoze ari abaminisitiri, abayoboye ibigo bikomeye mu gihugu, hasohotse abagera ku rutonde rw'abantu 330. Urumva bose ntabwo nabakubwira ngo mbafe. Gusa wenda nko kuba muzi cyane, harimo nk'uwitwa ngo ni Denis Sassou Nguesso, perezida wa Repubulika ya Congo, nawe yagaragaye kuri urwo rutonde kuko banyereza imitungo y'igihugu cyabo bakajya kuyihisha muri ubwo buryo. Abdullah wa kabiri perezida wa w'iki gihugu cya Jordania nawe yagaragayemo. Ali Bongo perezida wa Gabon kuri urwo rutonde kuri izo mpapuro Pandora Papers yagaragayeho nawe mu bayobozi n'ahantu bagiye banyereza iyo mitungo bayohereza iyo miliyoni n'amamiliyoni y'amadolari. Uno mugabo Zelensky perezida wa Ukraine mu mwaka wa 2021 nawe urwo rutonde yarugaragayeho, uriya mugabo wa Ukraine uriya mu perezida Zelensky nawe urwo rutonde yararuriho. Nanone undi muntu wagaragayeho ni uwitwa ngo ni bamwita ngo ni Jimmy Muhwezi. Jimmy Muhwezi ni minisitiri w'umutekano mu gihugu cy'Ubugande hano hirya mu baturanyi. Muhwezi buriya nawe yagaragaye kuri uru rutonde rw'abayobozi banyereje amafaranga menshi, bafite amafaranga menshi batabasha kujustifia, bagiye kwihisha muri ibyo bihugu bya kure. Abari muri Zambia namwe hari uwitwaga ngo ni Charles Zipanje, ngira ngo muramuzi, yahoze ari sekretari uhoraho wa Zambia, nawe yagaragaye kuri urwo rutonde.
abandi ni bihugu byinshi cyane urumva abayobozi bagera kuri 330 ni benshi cyane abandi nabi bindi bihugu cyane cyane bira bihugu byo muri Amerika yo hepfo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika arabagiye bagaragara bo burutonde runini nawe wagenda ukarwirebera rw'abagaragaye kuri Pandora Papers cyo nagi impamvu ngubwiye nabo bayobozi ni ukugira gusa wumve ko ubwo Pandora Papers zasohokaga ibi byose amabanga yagaragaye ko abayobozi banyereza amafaranga koko ndetse n'amasina yabo akagaragara akajya hanze ubundi mbere babivugaga byitwa nk'aho ari ibihuha gusa umwaka w'2021 watweretse noneho n'amashusho n'amasura yabo n'imitungo banyirisha uko ingana naho yagiye inyuzwa mbega byari bimeze nk'aho bivuye mu kuba ari ibihuha noneho ndetse abo bayobozi bagaragaye bivuga ko ngo babariyemo n'abandi bakozi bo mu bigo bikomeye n'abandi bantu bafite amazina akomeye mu bihugu ariko bakorera leta byazamutse umara ukagera ku bayobozi bagera kuri 400 b'ibihugu ndetse ibihugu bya baturutsemo ni ibihugu bigera kuri 91 nibo babashije kugaragara ariko ntukiri ngo nibo gusa nyine banyereza ayo mafaranga gusa nyine umujura n'uwafashwe iyo yitwa ngo Pandora Papers mu bitangazamakuru hirya no hino nta hantu itagaragaye ivuga ko ngo iyo Pandora Papers yari igizwe n'amadokima agera kuri 6,400,000 subwo n'amadokima yagiye hanze y'uburyo nyine bahishagamo ibintu byabo ndetse hagaragayemo amashusho agera kuri 2,937,513 ndetse nanone hagaragaye imeri zingana na 2,250,076 ama imeri y'abo bayobozi bandikiranaga cyangwa se uburyo bakoranamo n'ibyo bigo bibafasha kuba bahisha amafaranga yabo urumva ni ibintu byinshi byagiye hanze amadokima arenga 6,000,000 ni ikintu kinini cyo rero bigiye kuhita bitugeza ibyo bindi byaravuzwe mu mwaka w'2021 abayobozi bizewe mu gihugu hirya no hino mu bihugu bitandukanye byagiye bigaragara uburyo bagiye bafungura amakampani atabaho atagaragara amazina yabo kugira ngo bashe guhisha amafaranga no gukwipa imisoro no kunyereza imitungo y'ibihugu bayobora ibyo byaragaragaye ibyo rero bigiye kuhita bitugeza ku buryo butanu abo bayobozi bakoresha bahisha ayo mafaranga babibye kuko n'ubundi byaragaragaye ese amafaranga ubundi bayahisha gute katubyinjiremo duhereye ku ntambwe ya mbere tugiye kurebera hamwe uburyo amafaranga bayatwaramo uburyo bayahishamo n'uburyo yamaze kugeraho bayahisha bayarinda kugira ngo ayo makuru ntazagere hanze cyangwa se ayo mafaranga yabo azaba afite umutekano kandi ikintu cya mbere umuyobozi wese unyereje amafaranga cyangwa se undi muntu ufite amafaranga mu buryo butemewe ariko uyu munsi turi kuvuga ku bayobozi gusa ariko nakubwiye ngo ino shadow economy habamo n'abandi bantu bacuruza ibiyobyabwenge abakora ibintu bitemewe n'amategeko abantu abayobozi b'ibigo runaka banyereza imitungo y'ibigo bayobora kugira ngo babishe iryo no baba CEO b'amabandi uburyo bigenzamo ikintu cya mbere tugiye guheraho intambwe ya mbere bakora rero iyo ugiye guhisha amafaranga yawe urabanza ugahitamo igihugu ugomba guhishamo amafaranga yawe cyangwa se ugiye kuyoherezamo kuko buriya guhisha amafaranga igihugu wayibyemo ngo uyagumishe muri icyo gihugu ni ibibazo bikomeye cyane uba ugomba kuyahungisha ugashaka ikindi gihugu yahishamo ikintu cya mbere ukora uhamagara babandi nakubwiye babigufashamo za kampani zibishinzwe arizo bita ngo ni offshore provider ikintu cya mbere bagufasha ro barakubwira ngo hitamo igihugu cyangwa se bakaguhitiramo igihugu ugomba guhishamo ayo mafaranga yawe abantu abayobozi benshi cyangwa se abantu benshi bakunze guhisha amafaranga yabo hambere ku isi hazwi ni muri Switzerland cyangwa se ngira ngo niho bita mu Busuwisi aho niho hantu hambere abantu benshi bakunze guhisha amafaranga yabo iyo ari amafaranga nyine atemewe n'amategeko cyangwa se ahitwa ngo Cayman Islands nanone ahandi hantu hazwi cyane hanagiye agarukwaho nahitwa muri Bahamas muri Bahamas barana ahantu nanone abantu amabanki yabo n'ahantu bakunze guhisha amafaranga yabo nanone muri Panama ndetse na Luxembourg Luxembourg aho hose mu bwiyuka ari hatanu ni ahantu hamamaye ku isi ndetse abantu benshi bakunze guhisha amafaranga yabo umuntu wese ashobora kuhita yibaza ati ese ubundi umuyobozi kaba afite umutekano cyangwa sani afite n'ibizu binini cyane kuki uyu mafaranga atayacukurira kuki utakubaka vote nka zimwe zo mu mabanki kuki utagura amasefu manini ngo uhishemo uyu mafaranga yawe ni ukubera iki utahisha amafaranga yawe mu rugo utiriwe uyohereza mu bindi bihugu bya kure ikintu cya mbere rero ahantu hambere habiho guhisha amafaranga yawe nimba uzi ko yabonye mu buryo butemewe ni ukuyahisha mu rugo rwawe abantu ba mbere bize iryo somo n'abandi bakabigiraho nabitwaga ngo ni Sani Abacha perezida wa Nigeria amaze ubwo yamaraga gupfa umugore we ayo Sani Abacha amafaranga menshi mu miliyoni n'amamiliyari y'amadolari yari akiri mu rugo rwe ariho ahisha umwe twatangiriye mbabwira ko kare nababwiye uriya mugore wa Sani Abacha witwaga Mariam Abacha ku kibuga cy'indege bamaze kumufata bakamufatana ibikapu 38 byari byuzuye amafaranga y'amadolari barabifashe barabyohereza muri leta pe ariko ntabwo bivuze ngo yari yo mafaranga uriya mugore yari asigaranye umugabo we yasize gusa uya hari hakiri n'andi mafaranga menshi yari ari mu rugo rwe kuko bivuga ko ngo umugabo we Sani Abacha yari yarananiwe kuba yakohereza amafaranga yose cyangwa se ntabwo yari kuhita bikorera rimwe ngo ayohereze hanze uyu mugabo yari agifite amafaranga menshi cyane yarahishe muri konti zo mu Busuwisi n'andi menshi yari agisigaye ahishe mu rugo rwe umugabo nanone Sani Abacha mbere y'uko apfa amwe mu mafaranga ye menshi nanone yabonaga kuyabika ari cash
ari ibibazo. Buriya abandi b'abanyabwenge buriya iyo ubonye kubika amafaranga kashi ari ibibazo, bakunze kuyaguramo ibintu by'amabuye y'agaciro, zahabu, imikufi, n'ibintu bidasaza ubika wanacukurira igihe icyo ari cyo cyose kandi bidata agaciro. Ibuye ntabwo rijya rita agaciro, haba hari igihe kizagera ibyo bintu ukaba wabicuruza. Bivuga ko ngo Mariamu Abacha amaze gusubira iwe mu rugo, yasubiye mu rugo rwe umugabo yarahisha amazahabu, imikufe, n'amadiyama menshi cyane, ndetse nanone n'amafaranga menshi cyane byari bikiri mu rugo rwe, asubirayo abana nabyo. Bivugwa ko ngo amafaranga uyu mugore yasubiye iwe mu rugo ngo agasanga n'ubundi yarasigaranye mu rugo rwe, bivuga ko ngo ari amafaranga umuntu usanzwe muri Nigeria yakorera imyaka ijana. Uri kumva icyo kintu? Iyo mikufe rero n'amazahabu n'amafaranga papa yari yaramusigiye bindi, yaravuze ati ubwo mfatuye ku kibuga cy'indege, ibyo nzabana nabyo mu nzu, ntabwo nzongera kubisohora, nzajya nkoraho gake gake, turyaho n'umuryango. Urumva yari mu miliyoni menshi cyane y'amadolari, n'imikufe n'amazahabu menshi n'amadiyama. Sana none ngo iryo ni ikosa ry'ubugo ry'umugore yakoze. Nta muntu ufite amafaranga n'imitungo mu buryo yabonye muri ubwo buryo bihisha mu rugo. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na rimwe, urugo rwa Abacha Mariamu Abacha, abagabo bane b'abajura bambaye masike bafite intwaro bateye runo rugo. Bamaze kwinjira muri uru rugo, bibye imikufe n'amabuye y'agaciro bihagaze amafaranga y'amanyarwanda agera kuri hafi miliyoni 250 z'amanyarwanda. Abo bagabo barangije baburirwa irengero, ibisambo. Buriya nicyo kibazo kiri mu rugo, niryo kosa rya mbere utagomba gukora. Iyo uhisha amafaranga mu rugo rwawe, ikintu cya mbere gishobora kukubaho, ujye wibuka ko n'impanuka zibaho n'urugo rwawe rushobora gushya, ariko inzu yawe ishobora gushya. Icyo ni kimwe. Nanone abajura baradutera akanya kariko kose, umurara ashobora kugutera cyangwa n'umushyitsi akagusura akaba yarabukwa akazaguteza ibisambo. Ikindi, leta y'ugucetse yohereza abashinzwe umutekano bakagusaka, iyo bagusatse ayo mafaranga barayatwara, kuko nawe ubwawe ntabwo uba usobanura aho yaturutse, akajya kubaka igihugu. Niyo mpamvu rero offshore providers bagufasha kugira ngo ayo mafaranga yawe atanyuze mu mucyo, ubasha kuyakura mu gihugu cyawe ukayohereza mu gihugu gitekanye. Icyo kintu cya mbere izo offshore providers bagukorera, barabanza bakakurebera bimwe mu bihugu bifite sisiteme y'amabanki cyangwa se bifitemo amabanki yiyemeje yihaye umurongo wo kuvuga ngo twebwe dukorera mu ibanga, nta bintu byinshi by'imisoro tujya tugaragaza, ntabwo dukunze kumena amabanga y'abakiriya bacu, ugasanga ni amabanki yihaye uwo murongo. Ibyo bihugu bifite amabanki akora gutyo nibyo bakoherezamo, cyane cyane bya bihugu cyangwa se amabanki atari buze kukubaza ngo aya mafaranga uje kubitsa hano wayakuye hehe. Ibyo bintu rero nibyo usanga muri za y'amabanki ahanini yo mu Busuwisi, ntabwo bari buze kukubaza cyane ngo usange amafaranga uje kubitsa ngo uyakure. Ngira ngo amabanki menshi bihugu nyine biri ku murongo yigiye kukubikuza n'amafaranga yari giye kubaza, atari ko ibifaranga kari byinshi sha, ubikura hehe wa muhungu? Hari igihe ubanza ugasobanura da ukabereka ukabwira ati rega buriya twebwe tujya n'ikuzimu. Iyo mpamvu ntabwo ibifatika, ari kubaha impamvu ifatika. Icya mbere urumva kiba cyoroshye, ni uguhitamo igihugu na banki ugiye kubitsamo. Icya kabiri ni ukurema ikitwa ngo ni shell company cyangwa se ya company ibiri aho ngaho ariko mu by'ukuri itabaho. Ikitwa shell company ni uburyo ki iyo umaze kubitsa amafaranga yo gutyo, bahita bagufasha ugashinga company, mbega ni za company ziba mu bipapuro gusa, ariko izo kampani ugasanga nta ofisi zigira, nta buyobozi zifite bugaragara, mbega ni company ziri mu bipapuro gusa zo kujijisha. Kandi ngo iyo ugiye gushinga shell company biba byoroshye cyane, we ni ugufungura company nko muri za Panama, Bahamas, bya bihugu nagiye nkubwira Switzerland n'ahandi hantu usiyaba amabanki nyine atinjira mu bintu cyane. Ubundi wowe ugatanga izo mapuro zimeze nk'izo ari zo kwikiza za company, ariyo company bigaragara ko yinjiza ayo mafaranga, arizo twita ngo ni shell companies, mbega ni za company ziba zitazigera zikwinjirira cyangwa se zikurindira n'umutekano ku buryo nawe uzaza kubaza ngo iyi company amafaranga arimo ni ayande, bimeze gute? Ibyo baraguhishira. Uburyo nanone batamenya ngo nyiri iyo kampani ni inde, nyiri ayo mafaranga wa nyawe ni inde. Ndebe papuro bisohoka bya Pandora Box mu mwaka w'2021 byatugaragarije ko buri muntu wese uzikanyiriza amafaranga cyangwa akora muri ubwo buryo agomba kuba afite ikitwa shell company yo kwihesha inyuma. Umwe mu bayobozi nanone byagaragaye ko bafite izi kampani nyinshi, shell companies nyinshi cyane, ni umwami nanone wa Jordania bamwita Abdullah wa kabiri bin Ali Hussein. Iki gihugu cya Jordania kiri, iki ni igihugu kiri hafi y'umugezi wa Jordania, ni igihugu rwose bavuga ko ari igihugu gifite ubukungu busa nk'aho budahamye, imbega busanga bujegajega, ndetse gifite abantu benshi badafite akazi muri icyo gihugu cyabo cya Jordania, ku buryo usanga akenshi bari no kwigaragambya bavuga ati ubushomeri ni bwinshi mu gihugu cyacu, urubyiruko cyane cyane. Mu gihe igihugu kiba kiri mu gahinda, urubyiruko ruri ku mihanda rwigaragambya ati ubushomeri bumeze nabi muri Jordania bibaho cyane, umuyobozi wabo, umwami wabo King Abdullah, we byaje kugaragara ko afite izo kampani yababwiraga shell companies zirenga 12 nyinshi cyane, zose akoresha nyereza cyangwa se umutungo w'igihugu agenda wunyereza yirundaho.
abo bibizi Pandora Papers zimaze gusohoka mu mwaka wa 2021 zagaragaje ku King Abdallah byagaragaye ko abajyanama be n'izi nzobere n'ababwiza offshore providers bamufashije gushinga company zigera kuri 32 uri kuvuga nari nyinshi zo kunyuza ayo mafaranga mbega zo kujishishirizaho guhera mu mwaka wa 1995 asahura igihugu kugeza mu mwaka wa 2017 abinyujije muri yinshi nyuma y'izo company 32. Uyu mugabo icyo yakoze King, icyo yakoze King Abdallah, izo company nizo yanyuzagamo amafaranga asusuza amamiliyoni n'amamiliyoni by'amadolari. Followed the second of Jordan, who used shell companies to build a real estate. Uyu mugabo aya ni amakuru n'ibyari biri kuvugwa mu makuru mwaka wa 2021 avuga ati King Abdallah byagaragaye ko hari inyubako aherutse kubaka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zihagaze arenga miliyoni 100 n'amazu yaramaze kubaka. Bivuga ko aramwe mu mafaranga yakoresheje yihishe aturutse kuri za kampani yari yihishe inyuma aziko bitazamenyekana ariko ibyo bipapuro byaje kugaragara ko ayo mazu n'ibyo bintu byose byari ibye. Nanone uyu mwami byongeye kugaragara ko mwibanga rikomeye yihishe inyuma y'ayo makampani batamwanditseho yanditse ku bandi bantu byagaragaye ko yaguze amazu agera muri 18 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihugu cy'Ubwongereza mwibanga rikomeye. Nanone uyu mugabo byagaragaye amazu agera muri 3 yari yaraguze amazu yegereye ku mazi na uzari amazu yo ku mazi anama mansion zitagira ngo nibuno buzu bwanyu ni ya mazu n'ubwami yegereye ku mazi muri Maripo. Ayo mazu bivugwa ko ngo yarahagaze agera arengana none miliyoni 163 z'idolari. Gusa nanone iyo uri gushinga ino company kugira ngo uyihishe inyuma bigaragare ko amafaranga yinjiza aturuka muri izo company ziba zitabaho haba ikindi kintu kimwe kigiye tugiye kwita ngo ni indi ntera ya gatatu ubundi ubugomba nayo gutegura kugira ngo wishe amafaranga yawe neza. Iyo ntera ya gatatu iyo utayitaye ishobora kwangiza ibintu byawe byose bikarangira bikajya hanze n'amafaranga yose ukayabura. Intambwe yindi tugezeho ya gatatu iyo ushinze izo kampani bigaragaza ko ariko arizo zinjiza ayo mafaranga wiha amafaranga atanakwanditseho nta n'umuntu uzabikurikirana ngo amenye ko ayo mafaranga ari ayawe ni uko izo kampani uzishinga umuntu ushobora kwizera. Mbega hari umunuza akajya mu bintu byawe muri izo kampani zawe ku buryo amafaranga ariwe bintu byose biba byanditseho n'izo kampani ibintu byose nibyo ukeneye akaba ari ubwira ati yashore hano sha guri ibi nibisha imitungo yawe ikaba iri kuri uwo muntu uwo aba ari umuntu wizera cyane kuko uba ugiye kumushyira mu mitungo y'amamiliyari n'amamiliyari utaramubyaye ntacyo mupfana kugira ngo bitazagira naho bihurira nawe. Urumva nyine ifunguye kampani kampani bigomba kugira amazina y'umuntu yanditseho kandi uwo muntu ntagomba kuba ari we kuko ni weho umuntu wiba niwe unyereza imitungo n'ubundi byakugarukaho. Kandi kampani mu bigo hirya no hino iyo bagiye kwandikisha kampani kampani bavuga ngo ni yande yanditswe kuri nde akora iki niyo mpamvu uba ugomba gushaka umuntu iyo mitungo yose uyishyiraho ari we ugomba kuba wanditse kuri za shell companies. Abantu nyine usanga ari bugiye kwitubwira ati nibo ba managing director nibo ba CEO mbega ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa nibo ba founder b'iyo company byose ukabaha amatayito ariko uwo muntu aba ari uwagaheza ari uri inyuma mbega ni umuntu mbega uba ugucungiye amafaranga. Abo ngabo rero nibo usanga izo offshore companies cyangwa se offshore providers babita ngo ni abo ngabo nyine barinda ayo mafaranga baba barayanditseho kandi atari bo bayakorera atari na yabo ahubwo ari umuntu uri aho ngaho nyine kugira ngo agaragare. Izo companies bita ngo ni nominees niko babita mu Cyongereza. Mu Kinyarwanda abona mufite irindi zina mwe mubita ntazi munaza kurishyira muri comment ariko barabayobozi bo hanze mu bihugu bya kure na ziriya companies zibafashamo babita ngo ni nominees. Abo bitwa ngo ni nominees ni abantu baza bagahagarara mu mwanya wa ba nyiri amafaranga bakigira nk'aho aribo ba nyiri kampani kandi mu by'ukuri nta n'atanu yaba ariho usibye kuba babihemberwa gusa ko biyitirira kampani n'amafaranga y'abandi atari ayabo kugira ngo bahishire ba nyiri amafaranga ko bayabonye mu buryo butanyuze mu mucyo. Which side will you pick when catching that football game, the next basketball playoff, or the latest exciting aviator game? There's a winner in you that wants to rise at the next roulette or blackjack game. Pick a side today and play to win. Introducing Winner for the best odds and online games. Simply visit www.winner.rw and play to win. Sana none gufata imitungo yawe ingana gutyo ukayandika ku muntu cyangwa se ngaba ari we uba nominees ikintu kibazo buri muntu atekereza ni kimwe ese uwo muntu k'amafaranga n'ubundi kampani we babyanditseho n'amafaranga ari mu biganza bye aramutse afashe ayo mafaranga akayakwiba cyangwa se akayanyereza
wakora iki uburyo rero abo bayobozi cyangwa se uburyo icyo kibazo bagikumira cyo kugira ngo umuntu wizeye ukamubitsa amafaranga agahagararizo kampani akaba ariwe mbega imitungo nyereza aba ariwe yitirirwa ariwe nominize uburyo bigenda mu rero kugira ngo uburyo abayobozi benshi bakumira icyo kibazo kugira ngo umuntu atazabarira amafaranga n'uburyo bumwe bakoresha igikoresho cyakoreshwaga guhera mu myaka ya kera Cold fear. Ubwoba ugomba guhitamo umuntu ukamutera ubwoba ukamubikamo ubwoba ku buryo umwandikaho imitungo yawe ukamuha n'amafaranga ye byose akaba ari bibe byanditse ari ubibitse ariko akaba taruta mu nzozi ze atanatekereza kuba yatwara amafaranga yawe cyangwa yabikuza cishene ashaka kandi yajya kuyabitsa ku buryo izo nzozi atazigira ugomba kuba waramubitse mu bwoba Eda ushobora kuvuga ati nzawutuye nzakwica nuramukuru uyu mpemukiye ikindi abana bawe aho batuye turabakontura buri munsi nuko ariko sa tuzabica umugore wawe ku buryo mbega uwo muntu ushaka ukuntu mubika mu bwoba ku buryo avuga turiya muntu ni mubi cyane nkinishije ibintu byo gutwara amafaranga yarayakizeho nzapfa ubwo bwoba ngo uwo muntu aba yarabitswemo bari bwa bwoba bwa nyabwo bwa bwoba burenga kuba atari ubundi ubwoba ni ikintu kidafatika ngira ngo urabizi twese turabizi ubwoba ni ikintu umuntu atagutuma ngo ugende uvuge ngo uyu muntu afite ubwoba ngo ubuzane ni ikintu kiba kidafatika ariko ngo abo bayobozi icyo bakorera abo banominizi babo bashinzwe kucunga imitungo yabo barayanditseho bagutera ubwoba ku buryo uwatewe ubwoba ubwo bwoba aba yumva bufatika we yabufata no muntu cyakabukwirika kubira ukuntu babo mubitse maze ko ari bwinshi n'ibintu bamukorera urumva umuntu ko kwandika amamiliyari n'amamiliyari ukazana imikino abagomba kuba yaraguhabije basa ubwoba ariko bushobora gutuma wicara kuri konti yawe yanditse mu mazina yawe hariho amamiliyari n'amamiliyari y'amadolari ariko bakaba ukaba ushobora kugira ikibazo cy'amadolari ijana cyangwa se ukagira ikibazo cy'ibihumbi 20 ntube wakoraho byibura uvuge ngo nzayasubizaho ahubwo ugashaka umuntu ujya kuguza ugategereza igihe bose wazaguhembera nibwo bwoba ndi kukubwira barabitse mu bano bantu bundi ngo bano bantu baba barashyizweho n'amafaranga cyangwa bashinzwe n'amafaranga ngo baba barabitswe mu bwoba buvuga ngo gukora ku mafaranga utabivuganye na nyiri kuyakurindisha biba bimeze nko kwisinyira kontara y'urupfu Ibi ngibi biratugeza ku mugabo bita ngo ni Vladimir Putin. Vladimir Putin niwe n'umwe mu bagaragaye mu buryo banyerezamo ayo mafaranga yabo kandi bakoresheje uburyo nyine bw'ibanga nka buriya bwose nakubwiraga. Vladimir Putin binavugwa ko ashobora kuba ari we muntu wa mbere ku isi w'umukire kurusha abandi ukiri muzima uhumeka muri kano kanya. Narabibabwiye ko Putin ari we mukire wa mbere. Ariko iyo agiye kugaragaza amafaranga atunze cyangwa se avuga bitandukanye n'amafaranga ya nyayo afite. Kuko ngo Vladimir Putin ashobora kuba ngo afite amamiliyoni n'amamiliyoni y'amadolari n'amamiliyari bihishe kuri za shell companies nakubwiraga ndetse ibi ngo bifasha Vladimir Putin kuba yagura ibintu hirya no hino bihenze ku isi yifashishije ya mafaranga ari muri izo company zitanditse ku masina ye nanone bivuga ko ngo uwitwa Svetlana Krivonojki uyu ni umukobwa ukundana na Vladimir Putin mu ibanga arazwi cyangwa se nimba twamwita nk'inshoreke ya Vladimir Putin ni girlfriend we yigeze kugurirwa inzu ihambaye cyane ndetse ngo amafaranga yaguziye iryo habara rya Vladimir Putin ngo amafaranga yavuye kuri konti za Vladimir Putin muri ubwo buryo bw'ibanga nyine muri ibyo byose nagiye nkubwira buryo nyine nta muntu wabikurikirana ngo avuge ngo ni amafaranga ngo yagurutse kuri konti ya Vladimir Putin transfer irakorwa yoherezwa hanaha kugira ngo iyo nzu yishyurwe ku buryo nta muntu wabikurikirana ngo amenye ko izina Vladimir Putin ryagaragayemo ndetse iyo nzu yaguzwe ahitwa Caribbean Island of Tortola ni iyo nzu yaguzwe y'umukobwa inzira ku mazi nziza cyane Vladimir Putin ajya no kumusuramo bikaba barebera hamwe ibyo ari byo mu buryo bw'ibanga rikomeye cyane Vladimir Regabura nawe ni umuntu no ibaze nkaho nkurikiye muri kano kanya Vladimir Putin yakwandikaho amafaranga ye muri social companies ugatinyuka gufataho n'atanu cyangwa se gucikana amafaranga ye ntabwo wabikora global campaign of targeted assassination how the Russian state goes after enemies hano bari kuvuga ibigwi bye bavuga n'amateka ye nta muntu utayazi Vladimir Putin bivuga ko ngo ni umugabo iyo uri umwanzi we ntago yakubabarira cyangwa ngo yibagirwe ni ikosa ni amakosa biratajya akora ndetse ngo Vladimir Putin igihugu cye gifite sisiteme cyubatse ku buryo iyo wagambaniye igihugu cye iyo mutavuga rumwe iyo uri umuntu mubi nyine ku gihugu cye tuvuge nk'umugambanyi w'igihugu aho wacikira hose ku isi abakozi be cyangwa se abo twakwita abasirikare bagomba kugukurikira bakabikuryoreza uri wafungirwayo wakwicirwayo ariko ngo ubugomba kubiharirwa uko byamera kose ibyo ni ibigwi bya Putin bizwi ko nta muntu wahemukiye Putin ujya ubasha kubaho yitegembya rero uzi ayo makuru gute watinyuka kurya amafaranga ya Putin yayakubikisha
ubundi ngo bivugwa ko bano bantu bakora ino business yo guhisha amafaranga yabo muri buriya buryo bano bagabo n'abantu nawe ububizi katari abantu bo gukinishwa nawe ubwa urebye ingano y'amafaranga baba bakubikije ntago wazaniyo mikino uri nominize nanone urumva tugeze ku ntambwe ya kane wafunguye camp wahisemo igihugu wahisemo umuntu ugomba guhagarara wafunguye share company wahisemo umuntu ugomba guhagararira iyo company yawe igikurikira none no gufungura konti ya banki cyangwa se banki ugiye kubitsamo agaruka kuvuga ngo ni banki ni konti imwe banki ugomba gufunguza ushobora gufungura amakonti menshi cyane ariko ari kuri za company cyangwa se ya company yawe niyo mpamvu rero iyo bagiye guhitamo banki bafunguzamo bazabitsamo bareba amabanki afite icyitwa ngo ni banking secrecy laws iba ni za banki ziba zivuga ati twebwe ni ukuvuga ngo nimba umukire wacu yarabikujemo abitsa amafaranga ye hano muri banki zacu dufite amategeko amahame tugendera avuga ngo nta muntu ugomba kuba yamenya ibyo umukiriya wundi wenda ngo leta irajengije gukora audit ibaza ariko ngo umukiriya ngo wabikije ahanga ubundi iki n'iki ngo bimeze bite oya bo bafite amategeko yabo yo kurinda privacy yawe y'umukiriya wabikije amafaranga ku buryo amakuru yawe banki bitemerewe kuyaha uwo ari we wese cyangwa igihugu icyo ari cyo cyose sana none ushobora kwibaza uti ese bigenda gute kurumva umuyobozi amafaranga yarabikije mu izina ry'undi muntu cyangwa se mu izina ry'abandi bantu mu company hirya no hino bigenda bite rero nk'uwo muyobozi yaramutse apfuye kandi amafaranga ari muri izo banki ari mu buryo bw'ibanga atari nawe yari yanditseho bigenda gute ibyo bireta bidusubiza inyuma none kuri wa mugabo twatangiye nkubwira bita Gasani Abacha wayoboraga igihugu cya Nigeria ubwo yapfaga mu 1998 yapfuye amaze kunyereza amamiliyari n'amamiliyari arenga miliyari enye z'idolari yaramaze kuyohereza mu bihugu hirya no hino kuyabitsayo amafaranga yari ari kuri konti ze z'ibanga hirya no hino amaze gupfa rero Asani Abacha amaze gupfa perezida wamukurikiye musimbuye kiranga benshi buramuzi bamwitaga Olusegun Obasanjo Olusegun Obasanjo amaze kugera ku buyobozi yaratunguye cyane agira n'ubwo baravuga ati umuyobozi nje nsimbura ku butegetsi yanyereje amafaranga agana gutya miliyari na miliyari z'idolari ibaze noneho hari 98 icyo gihe Olusegun Obasanjo byamuteye ubwoba nicyo gihe uwitwa Olusegun Obasanjo yatangije icyitwa International Treasure Hunt kuvuga ati dukurikirana umutungo wacu w'igihugu hirya no hino mu bihugu aho bagiye bahusha abo bayobozi batubanjirije bagiye banyereza imitungo icyo gihe Olusegun Obasanjo yashyizeho abavoka abanyamategeko bo mu Bwongereza b'abazungu arababwira ati tubashinze igihugu cyacu muzabyishyurirwa neza cyane mukuri iperereza mukurikirana amafaranga Sani Abacha yari yaranyereje amakonti yose yari yagiye yanyereza ayo mafaranga yugeragaruka iwacu muri Nigeria nyuma y'imyaka mike iryo perereza cyangwa se uwo muhigo wo guhiga ubwo butunzi bwanyerejwe muri Nigeria aba bavoka barakomeje bakora iperereza kugeza ubwo baje gusanga amakonti ya Sani Abacha koko yari yarabitswe amamiliyari n'amamiliyari y'amadolari icyo gihe hashyizweho igitutu amafaranga bamaze kumenya ko ari muri banki zitwa ngo zo mu Busuwisi icyo gihe Olusegun Obasanjo n'ubuyobozi bwa Nigeria bwatangiye gushyira igitutu kuri leta y'Ubusuwisi biko mu Busuwisi cyane induru ziravuga kugeza ubwo zimwe muri banki zo mu Busuwisi zemeye kuruka agera kuri miliyoni 500 z'idolari ziyohereza muri Nigeria zivuga ati twebwe naya twari twarabitse reka tuyabasubize ibyo byabaye mu mwaka w'2006 igihe bwari ubwa mbere banki zo mu Burayi zibashije kuba zaruka amafaranga agasubira mu gihugu cy'Afurika icyo ari cyo cyose ubundi baravuga atereka reka Afurika ubwo nimba umuyobozi wari yarabikije cyangwa nyirayo yarapfuye ayatura yahejeje cyangwa se nimba anafashwe ntabwo amafaranga twayagarura ariko bwari ubwa mbere Nigeria nicyo gihugu cya mbere cyabaye icya mbere binyuze muri Olusegun Obasanjo kugira ngo amafaranga ave muri banki zo mu Burayi agaruke muri Nigeria habanje kurekurwa miliyoni 500 z'idolari gusa byagiye kugera umwaka w'2018 ejo bundi amafaranga yagiye yoherezwa na banki z'Ubusuwisi bitewe n'ingaru leta ya Nigeria yagiye iteza banki z'Ubusuwisi hagarutse agera kuri miliyari y'idolari yabashije kugaruka muri Nigeria aturutse kuri uwo muperezida wari warayanyereje urumva ubu Nigeria yagize amahirwe byibura kugira ayigaruzo nimba yaragaruje iyo miliyari y'idolari ariko ubundi bivuga ko ngo amafaranga yahishwe muri ubwo buryo muri izo share companies buriya buryo bwose nagiye nkubwira ubundi ayo mafaranga ntago ajya abonerwa irengero ntago mujye mumenya aho yanyuze cyangwa ngo abonerwe irengero biba byararangiye ayo mafaranga aba yaragiye nyine rero bigiye kutugeza kuri step ya nyuma y'iki y'ubundi buryo bakoresha bari guhisha amafaranga intambwe ya gatanu ya nyuma ni uguceceka ibintu byose bikaba ari mu ibanga rikomeye cyane nta kuvuga mbega ibintu byose ukora nimba waranyereje amafaranga ikintu cyose ugomba gukora kigomba kuba ari mu ibanga kigomba kuba ari bucece ubundi bivugwa ko abagabo benshi bamaze kwibika amafaranga menshi amamiliyari n'amamiliyari wigwije amafaranga pe ufite imitungo buriya abagabo bagira akantu ko kwirarira
hirya no hino turabizi niyo andu sanga umugabo kubera amafaranga amaze kugira nimba amaze kunywa inzoga yagasinze usanga atangiye kubwira abagenzi batari kosha mwebura ni mukabone tumeze gutya dufite amafaranga cyane cyane n'abagabo baba bari kumwe n'abakobwa bakunze banasinze bari kwirata wakanawe baguha inzu nawe baguha inzu n'ikirega dufite amafaranga igihugu tukigereza menshi karagashara ubona naga ari kuduhembwa ibyo byose ngo ninge subugomba gucikaho bira bintu mukora byo kwigamba ubutunzi intambwe ya gatanu ni ugucece kukarucuka rumira kuburyo ibintu byo kwigamba kufite amafaranga ubicikaho ugahorurira none ibyo bireta bitugarura kuri perezida uherutse kuvaho wayoboraga igihugu cya Kenya ubundi buryo bakoresha usibye kureka kwigamba kufite amafaranga ngo ugende ubyasasube wanakwivamo bitewe n'ibikoresho wafashe perezida wa Kenya yakoresheje ubundi buryo nanone bukoreshwa n'abandi bayobozi perezida wa Kenya yigeze gutangiza campaign kampeni yo kwamagana no kurwanya no gukurikirana abayobozi bo muri Kenya bashobora kuba banyereza umutungo wa Kenya banyereza amafaranga bakajya kuyabitsa muri ubwo buryo nahereho nkubwira ibyo byose yabikoraga mu rwego rwo kushisha kugira ngo batazigera bamukeka urumva nyine we yivuze ati twamaganye abantu bakora ibi n'ibi banyereza imitungo bakajya kuyibitsa mu bihugu bya kure n'iki n'iki bituma weho abanyakenya batagukeka cyangwa se n'undi muntu wese atagukeka ubwo avuga ati uyu we ni inyangamugayo ubwo buryo babwita kwitarutsa nyine ibyo ukora perezida wa Kenya rero niyo kampeni yatangije abanyakenya baragenda baravuga ati sure ba perezida bari abayobozi koko banyereza imitungo badufatire kumbe yari ari kujijisha we batamukeka yari we muntu wa mbere unyereza iyo mitungo ku buryo yaje no gusohoka kuri bya bipapuro bya Pandora Papers mu mwaka 2021 nk'umuyobozi ufite kampani nyinshi hanze wanyereje imitungo ya Kenya ndango murabizi twese ko iyo utunze agatoki abandi bantu ngo bakora ikosa ni uburyo bwiza bwa mbere butuma wugaragara nk'aho uri umwana mwiza cyane tubwira kuvuga ati biriya bisinzi ziriya ndaya we hari igihe abantu bahita avuga ati ah biriya bintu aranabyanga we ntiyabikora ubwo nibwo buryo rero no perezida wa Kenya yakoresheje mwaka wa 2018 perezida Kenyatta yaragiye abwira umunyamakuru wa BBC aramubwira ati twebwe abayobozi bacu mu gihugu cyacu cya Kenya cyangwa se numva ko buri muyobozi wese yakagombye kujya yicara agahatwa ibibazo akabazwa ibibazo imitungo atunze nimba inyuze mu mucyo yasanga itanyuze mu mucyo ikaba yafatirwa ikubaka igihugu cyangwa se akabihanirwa nk'umuntu wanyereje imitungo ariko ibyo byose byaje kugaragara mu mwaka wa 2021 kuko hari uguteka imitwe nyine yagira ngo we batamukeka ko ari we ubikora ahubwo cyane kurusha abandi BBC interviewer and said if anyone has something to tell us that we haven't been transparent about let them tell us and I suppose today with the Pandora Papers we're doing just that leaked documents from ibyo byose rero nibyo byari biri kuvuga kuri Al Jazeera hari mu mwaka wa 2021 ubwo bari bari kuvuga ngo kuri uyu Kenyatta n'ubundi uburyo kiwe yashishishaga avuga ati abayobozi bakwiye gukurikiranwa n'ibiki n'ibiki nkawo tabikora gusa mu bipapuro byasohotse bya Pandora Papers mu mwaka wa 2021 byagaragaye ko Uhuru Kenyatta n'umuryango we bafite ziriya bita ngo ni shell companies nyinshi cyane babasha kunyerezaho imitungo cyangwa se zibitse amafaranga bo batabasha kujustifya bo bayakuye abitswe kuri izo konti hirya no hino mu bihugu cyane ko Uhuru Kenyatta bamusanganye offshore companies zigera muri 11 uri kumva ukuntu ari nyinshi zose anyererezaho imitungo azihishaho we n'umuryango we urumva ko ikintu cya nyuma dusoreshaho ni ukumenya guceceka economy kumenya guceceka slowing no kugira ibanga kugira ngo batazanakeka ko imiguye afite nubwo buryo nashaka ko tuganiraho uburyo bahishamo amafaranga reka mbabwire ngo Imana ibahe umugisha mwibuke gukora subscribe ubu ngubu nongeye kugaruka ku murongo ibintu byose byatumaga tutari gukora muri iyi minsi nk'uko mwari musanzwe mutumenyereye byabashije gukemuka ikindi mujye mwibuka kudusengera sinabwiye ngo mujye mudusengera igihe hazamo ibibazo ugasanga ibintu biri kugenda bitindatinda bitagenda neza ku murongo reka mbabwire ngo gukora subscribe tugiye gukura mesheke buri nyuma y'iminota mike mike turagenda tubatamo ibiganiro byinshi kugira ngo dukure mesheke y'iminsi twari tumaze mutari kubona ibiganiro reka mbwire ngo Imana ibahe umugisha mwese ciao ciao dukomeze twagure umuryango wa Rock Entertainment ube munini cyane cyane tubinyumvishije mu gukanda subscribe aho hasi ciao.